Ambara ibyawe, ambara, ambara ibyawe, ibikweto byawe, akira, fata igikapu cyawe, akira, agusha uzi ko, akira, fata ibyo ufata hasi, nzira mu rugo, nzira mu rugo. N'abandi baba mu inzu bose ndabasohora, mugende, mujyane mwese mu rugo rw'umugabo. Kabiri, gatatu ni agasuzuguro. Mugende, genda, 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 mvira ahangaha. Ampaye wororwa nabonye njye nari nzi ko mutaba muri izi karitsiye. Njye ndavuze ngo ndabiyamye hano. Man, uzi kugira ngo umukobwa akubeshye ngo aragukunda, nyuma aze kugura ku buryo se wajya kumubamba ukamubaza? Usibye no kumubamba, ndanamucurika. Umva amabera nyoko, tutuma akazi nkahomba, urumva? Amafaranga uri buduhe uriya twongera angahe? Ubwo se twumvikanye bose nzaze nyaburi bajye bishyura nyine. Oh, uranyaye, nzayakura hehe? Cya kigoye kirishyuza, mana yanjye, nikigira Imana kikahansanga nzaba mpari saa 6 z'amanywa. Ntoya ndamukuzanira. Cyangwa agira ngo dutahire aya ngaya. Ikindi kandi mumuzanemo umupfutsi. Ntusuze uko njye namuzana areba. Kandi ntimumubabaze. Kuko njye ndashaka ko ari njyewe uzamwibabariza, kuko nanjye yarambabaje. Kiza amahirwe nuko boss n'ibikoresho yabizanye. Ntabizanye, biroroshye ibyo Harimo na ngibyo byose. pistola. Mu kigo ngo pisto, umuntu ungana kuriya, ungana kuri uriya mukobwa, none ajya kuzanira ibikoresho bingana gutyo n'imbunda? Genda mukuzanira. Ubuse ko nabonye azi ubwenge. Ashaka kumbwira nzane na nyina na se. Mama we. Bose mbakugezeho. Mama we nta kintu yamuhoye, njye nshaka kari agakobwa. Ngenda Nshaka kaza. kukazirika amaguru nkakamanika nkakabamba. Se ubundi wakigabe kagukoze? Hmm? Kagukoze? Man, uzi kugira ngo umukobwa akubeshye ngo aragukunda, nyuma aze kugura Ku buryo se wajya kumubamba ukamubaza? Usibye no kumubamba, ndanamucurika. Umva amabera nyoko, tutuma akazi nkahomba, urumva? Amafaranga uri buduhe uriya twongera angahe? Njye ndabongera ntari 15. Oya, nderegera tarani kenze kenze mpuzanire. Ayo mafaranga se ariho bayahinga? Yenza, hagarara mbabwire. Biteze meze mute? Mugiye kwiga? Hajya muganga amafaranga 2. Yewe, nayo ngayo niyo bidakunda bambwire niyo bidakunda. Ubwo sawa, nari gahunda ni ryari tugomba kumukuzanira? Gahunda ntacyo uzamunzanira ejo saa 6 z'amanywa. 6 z'amanywa ndo. Ngo dusigire vasi. Vanse se mbahaye mwari mwayansaba? Kariya nayo kuganira Oya, kugira ngo bibashe aha, kuganira. Mukomeze muyaganire. Wowe genda, ngenda mukuzanira. Sawa, ubwo Wakigabe. gahunda ni gahunda. Ariko umva, utazazana ibintu by'imikino. Imikino, nta by'imikino, man. Genda nyine, genda nivuganire na ikintu nka kiriya ra. Naramuka azanye ibintu by'imikino. Harya wowe witwa? Biramara. Hanyuma mama wamusize mu rugo? Yego, namusize mu rugo. Sawa rero, reka njye kumureba ngo mugire amasomo meza. Bye. Umusore wawe utari agatego yaje kudutega. Cyane, buriya wasanga ari byo. Ubu buceri ngenda burya, ariko buriya urumva ngenda burya. Aya ngaya Gahunda twayariye. tuyikore se? Turebe tuyikore. Oya, kari agakobwa turakazana. Ka gakobwa tukazane. Ibikorwa muri ino minsi, ibikorwa muri ino minsi birimo kuzana ibintu by'imikino. Byihorere. Urumva? Hakubwira akanyimishije ejo bundi ukuntu kameze. Yes, si ibyo nari ngiye kukubwira Ntabwo uzi se? nkafashe nawe. Urumva, ubu tugiye gutangira rushimusi. Yego. Ibikorwa tubimareho, tubanze tubibabaze. Ku buryo tuzakuramo amafaranga ejo azatubyarira Sawa, ntaribi. umusaruro. Turaca hese? Oya, reka nkwereke, tugende mwerekeze, ariko tuve hano, urumva? Hey, urangizwa n'iki mama? Komera, komera. Umeze ute? Ni sawa. Noneho ndagukizwa n'iki koko? Amafaranga yawe ndayakura ariko nabuze amafaranga. Mva ye, uzi ko amezi aba 5 cyangwa nabyuze. Kandi noneho ikirenzeho amafaranga y'umutekano twariyongereye. Yabaye angahe? Yabaye 3000. Wishyuraga 1000. Nshyiramo imbabazi koko. Have kubera ko ako tuvugishije ukuri wabuze amafaranga 5000. Ukuri ntayo mfite. 5000 Ntayo mfite. Urasa agiye kuba 3. Urangirira impuhwe. Izi nzara wazisigishije angahe? Imisatsi umuntu asa neza agiye kujya bizira. Banza utwishyure urumva ubone gusa neza, cyangwa se wishyura ayo mafaranga n'ubundi ukomeze usa neza n'ubundi amafaranga se ko muyafite. Umugabo arakora nawe urakora imisatsi, ariko ibyo ni ibiki uri kuvuga? Reka nkubwire, mbabarira ngusabye imbabazi rwose. Ubutaha ndajya nkwishyura buri kwezi buri kwezi buri kwezi, ariko nguhereze umunsi nzaguhereze biriya 5. Ntuzanyongeze mbabarira ndakwinginze. Uzayampa ryari? Turebe, uyu munsi ni kuwa mbere, reka nzaguhereze kuwa kane. Nurenza kuwa kane mu gitondo ni roza ari kugira amahane saa 10. Amahane se ibiki? Reka tuba dushaka amafaranga yo guhemba irondo. Gese ndabiyobewe. None se ko watinze amezi 5 ntago ari ndakuzi n'amarondo yawe. Basi kuwa kane rwose nzayaguha. Mu gitondo cya cukucuku nutishyura kuwa kane, kuwa gatanu. Oya nzaguha saa sita nje muri pause, uzaze mu rugo cyangwa nzagukiye kuri telefone. Urucabana. Ubwo se twumvikanye? Rwose. Nzaze nyaburi. Bajye bishyura nyine. Uranyaye. Nzayakura hehe? Cya kigoye kirishyuza mana yanjye. Ntikigira imana kikahansanga nzaba mpari saa sita z'amanywa. Hello. Meze bite? Ushaka tujye none hasi? Reka nze ndebe uko nateramo agapantaro nze tugende. Ahubwo turahurira. Bite? Yego. Ako garuka hano sha. Niko sha. Akundi mwana mari cyane. Mbonye papa twaramubuze, umuntu aradusohora, niyo mpamvu nyine twabaye tuje hano kujya turi. Buriya reka nkubwire, iyo umbwira ukambwira nasi n'ibintu so yankoreye, njye ndavuze ngo nariya myanya. Bigenze ute? Bigenze gute? Wamennye amazi. Ko numva utasa ahantu hose, ninde yakumennyeho? Ninde ukumennyeho amazi? Uriya mugabo. Uwuhe mugabo? Ninde ukumennyeho amazi? Uriya mugabo wawe. Ngo ngwiki? Amennyeho amazi mvuye ku ishuri. Bigenze ute? Mwe narababwiye ngo ntabwo mwese mbakeneye hano. Uzajyane nabo. Sheri! Toka! Sheri! Toka! Muzajyane nabo ntabwo mbakeneye hano. Mana ushoboye byose. Biragenda ute? Gira amata. Gira amata. Oui. Ngwino nkubwire. Ki, bimeze bite se? Bimeze neza. Jya hano se katari iwacu urabizirikana. Jya wiga ushyizeho umwete. Wageze ukazana amvirope nkajya guhaha. Ikanzu. Dore ngaka. Ese Jessica, uziko kino cyumweru aricyo baduhaye kuba tukiri muri urwo rugo. None narabyibagiwe. Uyu munsi ntabwo nagiye ku ishuri ariko noneho sinzi ko uriya mugabo ari bwemere ko turara muri ino nzu. Mbega ibibazo biriyongereye noneho mana yanjye. Ese turabigenza ute? Aho no kubisengera kandi guhaha turabisengera. Niba ari buturuke ibiryo si byiza. Karibu. Ni byiza. Mbese ute? Ni sawa. Ko naje se ngo twigane. Nta kibazo. Naje afata ukare yaho guhagaze. Ya mate? Reka turebe. Ndabyibukara. Dusigaye tsindwa mate kandi tica mate arabikubwira. Sha mate nyine isigaye inanira ariko ngomba gushyiramo imbaraga da nkazareba ko nzayitsinda. Nanjye rero naje kubigufashamo. Garamfre. Umeze neza se? Fresh se. Ese mana muba mwaye amakaritsiye. Hano turi tuvuga. Shiribere se amakuru. Amakuru ni meza. Se mwenza Keri yari ko mutazanye. Keri yanagiye iwabo ndamubura. Aya. Bite sha? Ni byiza. Amakuru ya mwana. Ajya wowe amakuru yawe. Ya. Ntabwo dukomeza kwiga. Mani ibika. Abikeke kubera nje? Oya. Gahunda nakuwa ni ubu ni gahunda yo kugenda ni ryari? Ntabwo ari ku cyumweru. None gahunda mufite ni iyi. Jibu se abari ihe mwana? Ndasubize se Jibu aba yibereye ku kiyeri. Ariko mani ziriya di rubanda zirya. Biriya bintu by'ikiraka. Zirarisha. Birarya cyane. Cyane. Uriya muntu mbonye umva se. Umva nkubwire. Ubu uyu munsi nta muhwe nta miyaga. Nabahaye uyu munsi wo ku cyumweru we na mukuru wawe. Ese ari he? Yagiye guhaha. Nta muntu ushaka kubona mu maso yanjye muri kuntera ikirungurira kano kanya. Siko bimeze? Siko bimeze? Ibyo kunzana amarira mwirirwa munderaho ni mu nzu yanjye muza kuntera stress. Toka! Kankuzanira ibya hari icyo wazanye hano? Kankuzanira ibya ugende. Umvira! Uzi ko urugo mwarugeze kwa ntoyo bya nyirarwo. Fata, akira. Haguruka, ngwino hano. Ngwino hano. Narababwiye. Igende, hatujya. Gende. Ngwino hano. Sohokera mu rugo. Ambara ibyawe. Ambara ibyawe. Ibikweto byawe. Akira. Fata igikapu cyawe. Akira. Agusha. Uzi ko akira. Fata ibyo ufata. Ntasoni, mvira mu rugo. Mvira mu rugo. N'abandi baba mu nzu bose ndabasohora mugende mujyane mwese. Mu rugo rw'umugabo kabiri gatatu n'agasuzuguro. Mugende. Gende mvira ahangaha. Ubu ndari. Ndabigenza gute? Mvira mu rugo mugende. Nta muntu n'umwe nshaka mu rugo rwanjye. Mugende. Gende. Mvira mu rugo. Narabiyamye narababwiye mugende mwese. Ntabwo mbashaka mu rugo rwanjye. Sinzongeye kubona mu rugo rwanjye. Ntimuzagaruke n'umunsi wa rimwe. Toka, gende. We Jessica, none se ahana Mwaje guhaha. Mano kare wambyaye. Nese ayo makaritse nayo uyageramo.